wayirutaramye nka hitizi y'iminsi twari duhararanye nka Bruce na Shaggy ese ni wowe teta nabwirwaga na Kidi ntiwari uwanjye dore nagukunze ukampisha buri weekend urasukisha mfite impamvu yo kwipapa savinga kuko urwacu nitwaza sevinga nagukunze uri hasi nk'uhindura uno wari anda ya joyeze wa Juno nateganyaga no kuza guta mu mago ubu favor sange yawe n'umwanda na mugo wari mwiza kera ucyumva ibisigo byarumaga bimwe byagutozaga umuco none ubu warahinduye ikini byatishofu gucuma no gucucumwa bya kubanyovado machigara titumagado hita kumpamba nkiri single right now you are my happiness you are my priority. Let me call you my pleasure, my treasure, not a pressure. Whenever you with me, you will get me. I will never let you go, baby, even one day. Kutoka Monday until Sunday. Ndashaka kumenya, ndashaka wongere wibutsa abakunzi ba Peto TV show. Umuhanzi ukwinspira mu Rwanda ninde ufata nka papa wabo kurusha abandi? Papa wabo. Okay, ku bakunzi ba Peto TV show abakoze subscribe ndetse n'abatarayikora gusa ku muntu utarayikora tumwinginga ngo nubundi akore subscribe kugira ajya areba ibiganiro byacu. Twabagaruriye umutumirwa wacu Silence ngira ngo ubutaha mwamwumvishe ibintu byinshi cyane ariko twongeye twamugaruye ngo nubundi agire ibyo atubwira amaze kugeraho. Rero nikaze Silence. Murakoze cyane. Okay, turakwakiriye kuri channel yacu Peto TV show. Murakoze cyane kabisa. Wagira ikintu ubwira abakunzi bacu nk'igishya kuva wagenda kugeza amagingo yangahe? Kuva nagenda mperuka hano kuri Peto TV show mbateguza ko ngiye kubaha indirimbo nshya. Ubu ngubu rero ndo bageze hanze kabisa abantu bari kwenjoyinga niba utaranayibona nawe wineho mwanya kabisa. Aba narasigaye kabisa ndagira ngo rero ku bakunzi bacu abantu badukurikiye abari hirya no hino abari muri Amerika abari mu Rwanda no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye ndagira ngo ubanze ubumvishe kuri iyo ndirimbo. You took my heart and soul abagusha kubabwire no abo bashaka kwivanga babwire ntawatanye impanga dore twahujwe na cyane nawe wenyine wadutanya kandi believe kadukunda hatabidukora niba ari ukubabara tuzababarane niba ari ukwishima tuzishimane akewele ndi papa nawe uri mama tuzasazerwa ntirusaze tubisengere baby yo yamen. Ku bakunzi bacu rero mwamwumvishe ni Silence again. Iyo ni indirimbo yawe yitwa ngwiki wayise ngwiki iteka bayita iteka. Niki wagendeyeho ujya kuyita iryo zina? Niki wagendeyeho ujya kuyita iteka? Ubundi ubusanzwe muri muzika ya Silence ikintu abantu benshi bakunjira ni imyandikire. Iyo mvuze ngiye kurimba romantique koko ngiye kwandika nandika ibintu bifatika kuri iyo ndirimbo ko nta kintu cya romantique numvishemo. Nta kintu romantique? Numvisha ibintu byo gusenga. Asindi ucyumva izina iteka. Ntuhita ubyumva ni umuntu tuzabana iteka nyine. Oya ushobora kumva iteka ariko iteka bisobanura ibintu byinshi. Nko kuri refrain ahantu ndirimba ngo haters gonna suicide. Suicide reka njyewe sinkabya. Sinkabya for sure love me forever. Darling forever tuzabana iteka oye iteka. Okay, nabyumvishe kabisa. Kubera iki rero uririmba indirimbo za romantique gusa cyangwa hari n'izindi ndirimbo usanzwe uririmba muri rusange? Ubundi domaine yanjye ndirimba sacred music. Ariko hari gihe ngombwa ko n'ibindi biririmba. Okay. Kuri iyo ndirimbo yawe iteka rero ndagira ngo abakunzi bacu bayumvishe indirimbo nziza barayisanga he n'ubundi wayibabwira kugira ngo bakomeze nabo bayinjoying? Kuri social platforms zose. Haba YouTube, haba Audio Market, Spotify, ubundi nta rubuga itariho imbuga zose zicuruza audio ndetse na YouTube icuruza na video byose. Okay, hano kuri Peto TV rero nkuko abakunzi bacu basanzwe babizi tuzamura cyane tala z'abantu. Ndagira ngo babwire iyo YouTube channel yawe bayimenye ubundi bagusupporting mu buryo bwa subscribe. Ubundi ugiye ugasacinga iteka by Silence. Tuyibona nyine ugura ikintu ntiwibagirwe subscribe. Gusa busanzwe kuri YouTube nitwa Silence ugasiga kanyu kandika onaga OG.
Okay, OG Silencer rero ndagira ngo tuguhereze umwanya udusampuringe ku ndirimbo yawe iyo ngiyo iteka ariko mu buryo buziguye burambuye. Ya ubundi iteka abantu benshi barambaza bati iyi ndirimbo yanditse ufite umuntu uri kwitura, igisubizo ni ntawe. Indirimbo iteka nayikoze nyine ni business y'umuziki nayanditse nyine nk'uko umuhanzi wandika indirimbo, ariko ndeba indirimbo ushobora niba ufite umukunzi dore ko Saint Valentin yegereje. Wayiririmbiye Saint Valentin? Ntabwo ari Saint Valentin gusa, ni indirimbo wakumva forever tu. Bitewe na message irimo, niba ufite umukunzi nyine ni yandirimbo mwakenjenga muri kumwe, niba ubwira umuntu ko muzabana iteka. Ubwo ku bantu tudafite abakunzi iyo ndirimbo namwe mbafitiye impano abantu mudafite abakunzi. Iyo mpano niyo dushaka rero, iyo ngiyo wakamereyo, kuko nanjye nk'ubu nawe ndashaka iyo mpano ufitiye abantu badafite abakunzi nanjye nyitahane. Wigeze wabazwaho mu rukundo? Kandi nawe ntabwo nagize wigeze wabazwaho ngo nibwo nakagutura akantu ka fresh? Nta ribi reka nigire nk'uwababajwe mu rukundo kugira mpaka nkunde nta niyo gift. Wayirutaramye nka hitizi y'Imis twari duhararanye nka Bruce na Shaggy, ese ni wowe teta nabwirwaga na Kidi ntiwari uwanjye, dore nagukunze ukampisha buri weekend urasukisha, mfite impamvu yo kwipapa savinga kuko urwacu nitwaza sevinga, nagukunze uri hasi nk'uhindura uno, wari anda ya joyeze wa Juno, nateganyaga no kuza guta mu mago, ubu favor sange yawe n'umwanda na mugo, wari mwiza kera ucyumva ibisigo byarumaga bimwe byagutozaga umuco, none ubu warahinduye ikini byatishofu gucuma no gucucumwa bya kuba nyovado. Uwo ni Silencer, ngira ngo mwamwumvise. Iyo ndirimbo ni yawe cyangwa ni igihangano cy'undi muntu? Ni igihangano cy'undi muntu, ni umujene mfana nawe w'umwapcoming. Nawe warababajwe mu rukundo se? Oya, ntabwo ndabazwa mu rukundo. Right now ufite uwo twakita nk'umukunzi wawe? Oya, ntawe. Urabyemeye urongeye urabihakanye, turagira ngo utumara amatsiko. Silencer ufite umukunzi cyangwa nawe nyine umeze nkatwe twese? I'm single. Yes. I'm single bro. Rero ubwo byari bitewe n'iki kugira ngo ubwa mbere ubyemere? Yego. Nta mukunzi ufite? Nta mukunzi ufite? Okay. Ku bakunzi bacu rero harimo n'abakobwa benshi badukurikira cyane, kurikira channel yacu Peto TV show. Rero ashobora kubamo umuntu ukulayikinga, ndagira ngo niba ushobora kuba uri single ariko utari searching, niba uri searching waharugara abakunzi bacu. Ntabwo ari searching. Why? Muzankundire ibikorwa byanjye by'umuziki, ariko izo nkundo zindi zo kabisa ibintu by'amapenzi ntabyo nshaka. Kubera iki abahanzi muri rusange ibintu by'inkundo mukunze kubigendera kure? Iby'inkundo akenshi usanga byatwicira kuvuga cyane ko abahanzi mugiye mu bintu by'inkundo byabicira akazi. Ese ko hari abahanzi dusanzwe tuzi mu muziki nyarwanda bari romantique cyane ndetse bafite n'abakunzi, mwe wowe kubera iki uvuga ko muramutse mugiye mu bintu by'inkundo byabicira akazi? Ubundi umuziki ni ikintu kigenda kikakugira bize. Niba ushaka kuba umuhanzi ufatika uba ugomba guspendinga time ihagije mu muziki. Ubwo rero kugira ngo ubone umukunzi n'umwanya bro, sinzi niba byakorohera kabisa. Gusa aho ngabo nyine ugafite kwa managinga, gusa nkanjye ku giti cyanjye Silencer mba mbona kabisa nta mwanya wo guta mu by'inkundo. Ntabwo nta mwanya wo guta mu by'inkundo. Gukundana ni byiza buri wese yabikora, gusa nyine bitewe n'akazi nyine mba ndimo, mba mbona nyine bisaba ko spending umwanya wanjye uwo mba mfite, uwo spending nyine nandika imirongo, ndirimba, niga nyine umuziki ku buryo ngiye mu nkundo byagorana kugira ngo mbonere umwanya uhagije umuziki wanjye ngugeze aho nshaka kuzawugeza. Urumva umuziki wawe ushaka kuzawugeza, urumva ubu wiyumva ute mu myaka 5 iri imbere uhereye aka kanya? Bro, ko mbona atari hafi aha. Imyaka 5 myinshi. Uyibona ute mu myaka 5? We Silencer. Imyaka 5 iri imbere ndumva nzaba ndi bamuhanzi nyine mu Rwanda, ntabwo ndajya hanze igihugu. Ariko mba numva ndi bamuhanzi mu Rwanda nyine buri wese ku buryo baza Bruce Silencer amuza ati kabisa ndamuzi umunyakazi mugenzi wanjye yande akavuga ati kabisa umupeta birimo neza. Abapcoming benshi niko babatekereza ariko ntabwo babigeraho. Wowe rero hawe nk'umwapcoming urabona ari iki uzakora kugira ngo uko nguko utekereza ko uzabameze mu myaka 5 uzabe waranabigezeho?
ubundi aba coming benshi ikintu kibyica no gucika intege kandi nge sinimo nacitse intege ni ugukomeza nkakora nyine maze kumenya ko umuziki ntabwo ahita ukora ikintu ngo kigende kibe hit nta wakora indirimbo imwe ngo igende ibe hit bisaba kudacika intege ni wakomeza ugakora nibwo ugera ku byo wifuza. Okay. Ndashaka wongere wibutsa abakunzi ba Peto TV show umuhanzi ukwinspira mu Rwanda ninde ufata nka papa wabo kurusha abandi? Papa wabo yaje fana Juno, ariko nyine abahanzi nyarwanda benshi barakora ibintu kandi bizima, ariko Juno nyine niwe unyenspira. Ngira at least nka bane base ntabwo ngoera ko n'icumi nabakubwira kandi ariko okay, wa mbere Munyakazi anyigisha kuba Munyakazi bro ugakora nyine. The Ben bana n'umuntu hagaciro umuziki. Hagati ya Munyakazi na The Ben utarambwira abandi babiri basigaye, ndashaka kumenya urenze kurusha undi. Both are the same. Yeah. Okay. Ubwo wenda ni kubitekereza cyangwa se ntago uri umufana wabo ubwo nakumvise? Oya, ntabwo mbafana. Ntabwo bafana. Ndabakunda, bakora nyine ibintu iboro bya danje. Yabaturera urugero rwiza. Okay, abandi babiri basigaye? Kevin Kade. Bakunze kumwita Papa Gigi, ngo ikintu yakigiriye cyane birangira akigezeho. Shora icyo afite cyose. Undi? Juno ubwo reka tumukuremo kuko nakubwiye ko namufata nka role model wanjye. Roskana. Aha agaciro umuziki ku buryo nta kintu atashora umuziki kugira ngo agira ahantu agera heza nyine aho yifuza nawe. Roskana umuhanzi wa Danger, indirimbo yerutse guta hanze. Urayizi? Molela. Ya ndayizi cyane. Do sampling aho gatoya cyane niba ari umuntu ukunda gukurikira. Okay, let's go. Yes, skin color baby, shines bright like a diamond. Nikuta umuntu nkawe yababara bigaheriyo. I wanna give you all of me, chérie yo. Me wanna show you a difference, let me take you with me yo. I know you need someone like me. Uwo muzurira ni imisozi ni njyewe kugeza n'uyu munota ndabizi ko bikuvuna. Oh girl, I want you so bad, pretty baby come over. Urenda kunzaza molela mama, nje nawakumbuza molela mama. Ibihe ntabwo mbizi yo. Okay, sinzi impamvu ufana Juno cyane kurusha Roskana, numva ari we unajya kuririmba kimwe nkawe. Roskana nuko nta ndirimbo Juno nakuririmbiye ariko nawe ushobora gusanga. Okay, ndagira ngo umereze niki kigutera kwandika indirimbo? Mbega maramuga mutima wo kwandika indirimbo uyakura he? Iyo uvuze ati ngiye kwandika ku ndirimbo, hari abahanzi benshi tuzi ko bakura inspiration mu bintu bijyanye na romantique kandi wambwiye ko utabigenderaho cyane. Ndashaka kumenya niki kikwinspire iyo ugiye kwandika indirimbo? Ubundi ni ati nyine nk'umuhanzi urumva ugomba kufite mind navuga iri hard. Ubwo rero niba mvuze ngiye kwandika urukundo mbanza na topic, singiye kwandika true love, sinandika indirimbo iyo babajwe mu rukundo, nyine ibyo navuga ko ari nabyo mpa inspiration. Navuze ngiye kwandika true love, uricara ugatekereza, nshobora kumara umunsi wose ntekereza ku kintu nakandika indirimbo. Umunsi wose? Ya namara umunsi kabisa ntekereza, mvuga inti nandika gutya ibintu biraba byiza, nandika gutya kakavemo biraba ari fresh ya gutyo nyine. Okay, watwumvishaho gatoya. Ufite indirimbo za rap? Mfite drill, ni freestyle. Okay, naribi ku bakunzi bacu turashaka kuyumva. Yani indirimbo bayita Igisasu, iri no kuri YouTube, yaranakunzwe. Igisasu si yashikevi? No, nashikevi nafite indirimbo yitwa Igisasu, ariko nanayibonye nyuma yuko nari nakoze yanjye.
Okay, naribi dusampulingeho gatoya twumva iyo ndirimbo igisasu. Let's go. Again, amitive challenges. Wallahi do wanna chairs. Simbo nabo duhana cheers ngo ndise do bakaba bamea. How can I be stronger? Nkora nicaye ndimo niga. What hurt me nayo maniga shaka kubishyira mu borders. Business mwagize game. Hairera nabafite fame. You can be the stakeholder. Uzi kucyambara izo boda. Si ngombwa ko byose tubivuga. Cyo mwamenya nuko bituvuna. Rero mwikomeza kutuvuma natwe tuje gukotana. Kuri ubu nyenzanye igisasu. Wowe wirya kukuri up. Aho utaje ngo dushyire up ahubwo ukaduheza down. Birakemurwa n'igisasu. Brought igisasu kugira ngo mumeze out birakemurwa n'igisasu. Cyaz byo nibyo byawe ubundi sanze ibindi wari warayobye ibintu bijyanye n'ubuhanzi n'ibyawe kabisa. Okay, thank you kabisa. Rero ndashaka kumenya ndetse n'abakunzi bacu barashaka kumenya niki ushaka gukora cyangwa se niki uteganya gukora urumva kugira ngo byibuze ube wagira indirimbo nyinshi zikunzwe hanze kandi zifite ubushobozi bwo kuba zahangana n'izindi. Uniqueness yawe ni iyi. Nibuzanye ibiboro bimeze nk'ibya Kevin Kade ari umustar urumva se ndabireba turareba ibya Kevin Kade nyine dusanzwe tuzi. Ubundi ugomba kuzana udushya twawe nyine tu. Nashaka kumenya nanjye umwihariko wawe nyine umwihariko wawe muri muziki. Be nambere umwihariko wanjye ni imyandikire. Umuntu umvisha iteka kumva imyandikire abo kumva iteka ugenda umve nyiragongo ya Kevin Kade ngo umve iteka verse 2 shire iteka verse 2 tuyumva. Machigarati to magado hita kumpamba nkiri single. Right now you are my happiness, you are my priority. Let me call you my pressure, my treasure, not a pressure. Whenever you need me, you will get me. I will never let you go, baby, even one day. Kutoka Monday until Sunday. Silencer. Yeah. Asubira ukanu ngo silencer. Siko numva ndushinga kuvuga kandi ari wowe nyirako. Ngo nta nkumi yigaye. Nawe kumva watwise. Okay. Indirimbo rero umaze kutubwira ko yageze hanze. Sinzi niba yaramaze kugera kuri YouTube channel yawe. Iriho kuri YouTube channel. Ni indirimbo ikoreye audio na video cyangwa abapcoming benshi bakunze gukoresha ama audio cyane. Wowe bimeze bite? Indirimbo iriho audio na video nziza cyane ndetse. Okay, ku bakunzi bacu rero ni mugane Silencer OG urya sinzi n'ibindi bintu batubwiye ariko mugane kuri YouTube channel murebe iyo ndirimbo bayita iteka. Indirimbo nziza iri romantique mwakwiye kuba mukurikirana. Ahubwo ndumva director namuhindaboze. Wamuhindaboze. Dibuka hari comment nakiriye ngo man nguziki video ngo na Bruce Melody atajya yikora. Igosiko nanye ngize amatsiko cyane yo kureba iyo ndirimbo. Director wayikoze ninde? Director Rumuri. Kabisa ko ibintu. Okay. Ibintu byiza kabisa. Yaranantunguye twahuje ntamwizeye kabisa ndavuga ni si director arankorera ibintu nifuza. Ariko yankorera ibirenze ibyo nifuza. Agashaka kari muri iyo video wumva karenze gatuma abantu bari bwihutire kujya kuyishaka nakaye. Ahubwo numva mbivuze si ibintu biri mu bwo abantu ko babyumvishe si bawe nk'aba bayibonye. Ugenda wandike iteka by Silencer urebe indirimbo. Ndabizi ari mukobwa ngo abantu benshi baramukunze abantu baze kunsa pasi barenga 100. Ni byinshi. Umudense urimo we nimero ya mbere abantu bambije ati se none uyu muntu afana iki na T Brown. Okay. Igisubizo. Nakuvuga ngo iyo ndirimbo cyangwa ni kwa kundi bavuga ngo sinjye babanje gukunda ibyana by'amataye nabyo byuzuye. Ni romantique kabisa. Ngiye nibyo nikundira ubwo mba mise nshyuha nkajya kuyireba. Okay nabyo birimo niba ryo kumva. Urabeshya. Uretse ijya kundira bisangamo. Okay, watubwira abaterankunga bari inyuma y'iyo ndirimbo yawe. Abaterankunga kari benshi. Nibo dukeneye urege na description yayo ndibuka muri description yayo hasi harantu handitsemo supported by Peto TV show.
Peto TV show. Uyu Peto afashe impano, ibyo tuvuga ntabwo ari ukwikina cyangwa kumwogeza. Nicyo cyamuzanye no kuzamura impano z'abantu bakazishyira ku ruhando mpuzamahanga. Buriya navuga ko nubwo ari njye na dancer n'umukobwa n'iki tugaragara muri video, ariko navuga ko video ari Peto TV wayikoze. Yamenyemo amafaranga. Ku bakunzi bacu rero murumva ko ewana dukomeje kuzamura urwego. Rero ndagira ngo Silencer yaje yambaye neza nk'ibogare nyine nk'abandi bahanzi bose. Ndashaka kumenya uhahira he? Uyu muhanzi ntabwo ari umunyamideli, tuvuge ku muziki. Umuhanzi no kuririmbira abantu naho iby'inyambarire byo biza nyuma, byaheze mu yindi business itari iya muziki. Gusa for sure. Twivugire ku muziki gusa. Yeah. Okay, ndashaka rero uturirimbire. Shaka uturirimbire kabisa. Wivuye inyuma ariko byibuze ngo uhaye nk'iminota nk'itatu uri kuririmba. Nani stop. Ndashaka kureba urwego rwawe. Ko numva ushaka kumaramo umwuka. Urashira. Urashaka kumaramo umwuka. Urashira kabisa, uragira ngaha. Sinaba nk'aba bandi ngo ngusezeranye kuguhisi, aho naba ngiye kwiyemera kuko simfite isi. Nagusezeranya duke mfite, duhwanye n'ubushobozi mfite, cyambere n'uyu mutima kandi nzi uko uzakunyura. Ubu nafashe decision, let me love bimwe biri deeply, yeah. I never hurt your heart, nakwahidi hutajuta. Tuzabana forever, nje nawe tuzagumana. And if wanna live Rwanda, nje nawe tuzajyana. Sinzakureka, wambereye umwe nifuzaga, wambereye umwe nabura nkanahwera. Nzakurinda ibyo wanga, nzaguha ibyo ukunda, nzambera umwe nanjye nzakubera undi. Nzakurinda ibyo wanga baby, nzaguha ibyo ukunda, uzambera umwe nanjye nzakubera undi. Ako ntabwo kabaye. It's your boy Silencer rero afite indirimbo nshyashya n'iteka. Tugera ku musozo ndagira ngo mujye kuri YouTube channel mwandikemo Silencer iteka, ni indirimbo yiwe. Mu supporting indirimbo muyirebe, mumuhe subscribes. Ariko wambwiye ko utarayibona. Ntabwo ndayibona, ariko nanjye ngiye kugenda ndayireba, ndaza kukubwira inbox, ndaca mu gikari nkubwira ibyari byo. Gusa komeza kabisa, komeza going up. Uri umuhanzi mwiza, uzi ibyo ukora kandi uri talented. Ku bakunzi bacu rero ndagira ngo ugire ikintu babwira ubasezera. Abakunzi banjye ikintu nababwira, imiziki iracyahari. Nyuma y'iteka bura mfite ikindi kiboro cya danje. Mfite indi banga ya danje. Ubundi abantu bavuze ngo indirimbo ngo ni y'inkondo nyine, ngo ntabwo ati nta bakunzi dufite n'iki. Akuno bafite ikintu cya vibe tu. Abantu bashaka ku vibing. Abantu bakunda kwisindira. No nayo. Sinda zikari ibintu bya mbere bitanga vibe. Nubwo njye nari umusinzi. Sinda ko numva message ntabwo wakora ikintu ubwira abantu ngo musinde. Ndi kuvuga ku vibinga bari mu kabari. Ku vibinga tu. Aho ahadini deni mu giswahili niko bavuga. Isezerano no umwenda ni isezerano nyine. Isezerano ni umwenda ni isezerano. Ndabizi ko muzanyumva. Okay, yari kuri Peto TV show rero twabazaniye umutumirwa wacu Silencer, ngira ngo mwamwumvise. Ndagira ngo rero mujye kuri YouTube channel mwandikemo iteka by Silencer, murebe indirimbo yiwe nshyashya, ni banga ya hatari, ni banga ya danje. Rero ubwo ngubwo nakagaruka kabisa kuri Peto TV show. Mwakoze kudukurikirana cyane. Ciao ciao.